Rano ngenzwe nkunda nkunda namazina biyita uyu ngo uyu twakiri uyu munsi z'ukuntu yitwa ngo ni gaheza rika duhere inyuma ho gato kubijyanye na career yawe wenda we waguye mu rukundo n'ibintu byo gusobanura filime gute how did you fall in love n'uyu mwoga njewe rero ikintu nagiye muri ibi bintu byo gusobanura filime uko biri kose nago wabwirirwa before the guy agasobanuye kabagaho before yanga agasobanuye kabagaho kuko kazanywe n'uyu witwaga Mike Cash kitwa agasobanuye so nimba ugiye kufata ikintu rero cyabanje ejo bundi cause uriya umujama runaka se kuri gutinya kumuvuga mu hari igihe kibazo wowe nka sling yavuga uti ngenda izi n'ingi uhagaze nubwo wenda mushobora kuba mutabizi ariko ninge wayizanye ndabyibuka nari ndi kumwe na mikorojeni The Choice Live. Kuri inshuro unyemerere Brenda twinjire mu bijyanye n'agasobanuye. Agasobanuye ngwe umwe mu basobanuzi bameze neza cyane kabisa mu Rwanda. Tujye no mu Rwanda rwo gusobanura filime nge ndibaza ubundi bigeze he. Kumba mbona ba rukimomo bahitinga. Kora ko njewe cyangwa byahitinze cyane pi. Ko Arusha usanga nta makuru afite atakibona umwanya wo kubireba wo kubikurikirana ntago navuga ngo mfite umwanya cyane wo kureba gusobanuye ariko kuvuga muri biriya bihe turi gukura bisa nk'aho byatureze nibyo byadukojeje nyine ahantu hose wajyaga kwishyura ibiceri kugira ngo urebe agasobanuye umugabo afite amafaranga yanjye ariko agiye kurebamo agasobanuye wajyaga n'ahantu ntago wabireberaga mu rugo wowe rero wari ugakunze agasobanuye ariko kera kari gafite uburyo nyine kari kakiri analoga ahubwo nge siri bujajinge revo cyangwa koriti kari kariho navuga uburyo kakorwaga kari analoge ko byasabaga yuko ujya kuri sare cyangwa ujya gufatisha iyo filime cyangwa ugenda ukayigura n'ibindi n'ibindi ariko ubu byabaye digital ku buryo ushobora kuba wakaribana online nabonye basigora basigaye bakora n'ibitaramo byo gusobanura ukabona hahine mbese bakoze nka bimwe bya kera hari nk'abantu nyine bari bagenda baturanye nk'umuntu ukora filime hari nk'abakoraga nyine filime hariyo bari gukora live nyine muri aho ngaho akayisobanura live reka ko nabira bitaramo bishobora kuba ariko bisigaye bigenda sinda kijoyininga na rimwe ariko ndi baraza kudusobanurira noneho ngenzwe nkunda nkunda n'amazina biyita uyu nguyu twakiri uyu munsi z'ukuntu yitwa ngo ni gaheza ndabyishe ko mvuze ko nkunda amazina mwita urumva mbyishe amazina yo ntago ari twe tuyita Peter kenshi usanga ari nako wenda nk'umuntu wakoze ugasanga nk'izina ryo mu bwana kumva n'ubundi izina si rikujije se izina ni rikujije kororonje ukikomereza gaheza nticyagaheza we atano akantu ngewe kajya kantungura cyangwa utuntu nkundira abantu basobanura uduslang tuba turimo kujya kumva ukumva uvuze nk'ikigabo kabwo se nicyo kintu cya mbere bakundi barema slang barema slang ariko mbere yuko tugera kuri slang urabona umuhungu ko afite fresheri za $100,000 kabisa ibintu birahemba ntabwo ku DJ ari byo bihemba gusa buriya ntabwo uzi ikintu kibaye yinjiye nzi ko ari uyu mudiyasipora bose ko twari turi kwigisha ikinyarwanda wenda tujya guhera twigisha ikinyarwanda kumbe ni umunyarwanda nawe ameze nk'ufite ifiti na rya DJ ariko ubu ije akarakeze nshaka guhindura kariyeri n'abanyarwanda babyumve nshaka guhindura kariyeri ahubwo urabyo rimwe ukajya ukaba umudije ahantu turahahurira mu minsi iri imbere niko dijemu maze nta kuntu twamukoresha ashobora ahagaze akabanza kumva ukuntu bimeze akabanza kumva ukuntu guhagarara bimera aya nta rupfu ruruta urundi n'urwicara ni urundi no kwicara narwo ni urupfu rwo ni urupfu ya ngaheza urasa neza kabisa thank you tuguha ikaze muri studio za Isibo TV ngira ngo si ubwa mbere uhaje ntabwo ari ubwa mbere nigeze kuhaza nkorana na Babi icyo gihe ntabwo ari ubwa mbere ku isi ni mu rugo ni mu rugo kabisa ikindi kintu abasobanuzi abo tumaze guhura abo maze kubona basa neza bose ngira ngo ni umwihariko urebye ukuntu Juni yagita bari ku cyangwe ukareba Rocky Kimomo ukuntu aba ari ku cyangwe abo ngabo ni bunzi maze kubona kabisa bidisitenga none wakubitaho na gaheza hari ahantu bihurira no gusa neza se gusobanura
sinzi ariko wenda hari ukuntu dushobora kuba duhuje kamere yo kumva ko usa neza nyine hari ukuntu abantu batanakunyuzamo ijisho akandi kantu bambwiye ngo umusobanuzi agomba kuba afite confidence byaba na ngombwa akaba niyemera buriya se ko ntiyemera ko ntiyemera ushobora kuba wenda utabizi hari igihe umuntu aba yambaye ikirezi namenye ko kera confidence mu kazi kose wakora uwikene mu kazi kose ugomba kumva ko ufite confidence ndagashoye yese ntagara agasobanuye gusa mu kazi kose wajyamo hari ibyo kwiyemera byo biburya biterwa na character z'umuntu ku giti cye ntago ari umuco twese twahuza kuko abantu ntago duteye ngo mukaba munakabya koko Karaka. Se baba udakabije bigakora. Ni Kigali mezu. Ko bisaba gushinyiriza umusa. Bisaba gushinyiriza nago byavamo. Ubugomba gukabye. Ubugomba gukabye. Nyine. Akiyo bibaye ngombwa nakabye n'ubundi. Ubundi se k'abanyarwanda nabonye udakabije nago bivamo. Ntago babyumva. Ntago babyumva. Ugomba gukubitira mu cicu ubundi. Ya. Ubuse. Ati abantu bakabya cyangwa se nkoro bivuze ngo bisaba ko umuntu akabya. Nago bibafasha mu zindi career ushatse gukora marketing. Si byakorohera cyane. Eh biroroha cyane. Rwose kubera ko wari ukunyuza. Akenshi agasobanuye na marketing ni ibintu biri kugendana gutya muri iyi minsi nyine. Byanze bikunze ufite ibiraka byo kwamamaza ahantu aha kandi urumva hari ibyo ukeneye kwiproduction ingira mbere yuko abandi babigukorera. Cyane cyane ko voko usanga igarukamo kenshi. Okay, that's great. Reka duhere inyuma ho gato ku bijyanye na career yawe wenda wowe waguye mu rukundo n'ibintu byo gusobanura filime gute. How did you fall in love n'uyu mwuga? Njyewe rero ukuntu nagiye muri ibi bintu byo gusobanura filime nakuze mbikunda kwa. Nakuze mbikunda kuva primary. Numvaga nkunda gasoni hakaba n'igihe ngiye nkarara yo mu masare ya kera rero hari ukuntu bashyiragamo filime y'igihinde nyuma kenshi kandi akaba ari iryoshye kurusha n'izindi filime zose ugasanga uraza gutaha ugere mu rugo saa yine saa tanu bize kuba birebire kandi uri umwana ukiga primeri n'inkoni zazagamo ariko njye nkura mbikunda none w'umunsi umwe ndabyibuka nari ndi kureba muvi mu rugo nibwo nari ngisoza secondaire mbona ari gusobanura filime mbona arambeshye mbona arambeshye nyine mpita mbibona ko ambeshye ndavuga ko how comes ubundi gute ibi bintu ngiye ntabikora nimba uyu muja mu ubeshya gutya mbona ko nanjye ambeshye kandi ntasobanura filime kubera iki ngiye ntabikora nta kindi nakoze nashatse uburyo na accessing us to na recording a movie ya mbere birakunda byinjiramo gutyo yego utaga faranga ubu ngubu ndimo ndagakiriye utirega ibi bintu birahemba ntago ari ubudije gusa ifaranga uri kuri kirigita I was joking ariko nyine tu ko biri kose ntago wabwirirwa yeah abantu basobanura se ngewe amatsiko ya mbere ko filime ukuntu mu muri kwisona uri kwisona nka wayirebye cyangwa wayikina urabanza ukayireba mbere yuko ujya kwisona cyangwa ufatiraho iyo bayishyizemo biterwa kubera ko filime buriya ziratandukana kwa urabizi ko jare za filime zitandukana none wari ukuntu wenda nka filime ujya gukora tuvuge wenda reka mbivuge nk'abantu ba filime barazimenya ujya gukora nka seri wenda bita Teen Wolf ugasanga hari story yavuye muri Vampire Diaries ugasanga nyine ni seri zigenda zisa nkaho zihuza story wajya muri Vampire Diaries ugasanga bigusaba ko wararebye the originals kugira ngo utaza gucanga abantu ariko hari filime zindi zo biba byoroshye isoka ukicara muri studio ka recordinga till done ari bukire ukabikodinga bigahita birangira yego none se ubuzi gute ko hatari buzemo story yavuye mu yindi filime buriya barazirettinga ku IMDb kandi iyo bagiye kuzirettinga bakiraho na description ya movie byanze bikunze rero iyo usomye description ya movie ujya kuyirangiza wamenye ko iri buze kwivanga n'indi aho ngaho birasobanutse cyane kabisa wowe rero hari ukuntu njya mbona abandi bafite ama website hari ukuntu njya mbona wenda filime zabo bavuga bati turakora igitaramo ahananga dusobanurira abantu wowe ibintu byawe usobanura ubicuruza gute ubigeza ku bakiriya gute ukuntu ibintu njye nsobanura mbicuruza hari website yanjye hakaba no kubicuruza bisanzwe ku ba DJs hano ku ma disc banners
wa diski bana cyangwa se n'igitaramo live yego gasobanuye byose urabikora yeah wa wow. Website yawe yitwa gasobanuyeplus.com gasobanuye plus uziko ari Filipita segonde ni Filipita prime washinze ubuse wasi ushizaho yucyaho gaheza.com ako kantu nago gatwika aho ugiye kuzana bwa bwiyemezi mu kazi nago bikunda abantu bakeneye product ugiye kubavanga miryo zina rya ese bararirye abanyarwanda bararaka yajya no kwishyura yiciraguraho none ugiye kumwibutsa ko ari wowe ugiye kwishyura nago uvuga ngo narwane no kwishyura gasobanuye gusa ni yishyura gasobanuye gaheza nta mwishyura bya nawe uri mu bemera ko address y'umukene ari umukire ayidu ubwo ni wabashije kumva ibyo nashatse oya ibyo bintu ushatse kuvuga ntabwo ari byo kubera ko impamvu ugiye ubivuze uko na mbere habaga hagasobanuye ibintu warame na mbere habaga hagasobanuye ariko tutabigize ibanga roke yarabatanze website yayita gasobanuye.com ntabwo ari we wazanye ya mbere habanje iyo bitaga gasobanuye 250 none siriya ya roke yari yakaje None se awe ariko aha hantu ndakuyoboye ariko nta kibazo nyene niyo mpamvu uri kumpa makuru ariko kubera iki uwo muntu wagasobanuye 250 atayigiza gasobanuye nukuvuga ngo ibindi byose ni kwanza nta nubwo ashobora kubona gasobanuye katari 250 udusobanuye twose ni 250 yee Yeah, I got you. Ibyo ushatse kuvuga utangiye kubizana mu bwenge bwinshi. Iyo 250 wiyifata. Bita ibyo bintu uri kuvuga rero. Yagasobanuye yari yafashwe already. Yego. Yari booked. Ariko noneho tubaze twemeye kudusobanuye twose ari 250. Naka Yo domain name ni uri code uri kugaraho ni zo zitari kuvuga. Wowe uri kubyica pita wowe kubyica. Agasobanuye ni brand yahozeho. Ikintu kiza nuko nawe byakunaniye. Before the guy agasobanuye ni ikintu cyahozeho. Ariko dusobanuye twose. Oya winkotoza manje. Nabyumvisha ibintu ushaka. Before the guy agasobanuye kabagaho. Before yanga agasobanuye kabaga kuko kaza ngo ino yitwaga Mike Cash kitwa gasobanuye. So nimba ugiye kufata ikintu yo cyabanje jo bundi koze uriya umujamaruna se kuri gutinya kumuvuga mu gihe ntabwo ari gihe kibazo. Bundi se ko byo na muntu ninya kuvuga to. Ariko agasobanuye brand yahozeho. Uyifata rero ngo uyikorere umuntu runaka kandi atari. Oya nge navuze website namuhaye. Before yagasobanuye runaka nge website habagaho agasobanuye 250. Kandi ndabizi ko na ushobora kuba utabizi ariko nge ndabizi urabizi ko agasobanuye 250 kabagaho nange sindi bubihakane ariko udusobanuye twose nta kuntu tutaba ari 250 ibyo ndabyemera urimo gushaka kubyumva kubera ko agasobanuye ijambo ry'ikinyarwanda uvuga ko niba kitwa agasobanuye nako mu 250 kandi ni u Rwanda ubwo nyine twose two mu Rwanda ni 250 n'udusobanuye 250 noneho ubwo tukibaza domain name yagasobanuye yaje kuboneka ite urumva wagiye gushyiraho 250 nuko yagira ngo ikunde igurike bivuze ko agasobanuye gusa .com yari ifasha maybe na makuru mbifite ahagije ariko byashoboka nya kuko iyo umuntu agiye gukora kuvuga ngo isibotv.com bikanga ukayagiye kuzana mutundi tuntu nka ngo akarongo kwasi byabyabaye byinshi nta kibazo ariko nta n'ikintu binatwaye gusa urumva ko wa mugani niba hari umuntu ucuruza cyane kuri website yitwa agasobanuye .com hasanzwe hari indi yitwa agasobanuye 250 urumva ko nawe wa mugani adress yawe ibaye hafi aho umuntu atera ugiye kuri atera umugozi akomeye pita cyane Bruce Melody yigeze kubivuga avuga ngo cya papa cyangwa kiza ubwenge ngo se kitanyitendetseho cyakwitendeka kuri indi nyine ugiye ushaka kurera ngo agere kure atera umugozi ahakomeye ahakomeye yego agasobanuye plus niyo website yawe yego agasobanuye plus aho ni fresh sun none no show wikorera he rero yo gusobanura yego bakakanya twari show yitwa gasobanuye movie night
even mukanya hagiye kuba show nubwo atari njye uri bukore he's the guy of mine savimbi ni ugiye gusobanura mukanya hano kicukiro muri Antonov yego savimbi muri Antonov kwa kabiri okay na ubwo mugenda musimburana yego tugenda dusimburana njye na savimbi usibye ko mu minsi iri imbere na Rocky azaza mu ari filime za Premier League nawe yes azajya so muri Diro turebe ko bikunda fresh azajya sobanura nago mvuze ko azajya sobanura aza Premier League okay eti mukora live cyangwa nyine ni filime bikaze eh ni live yego eko byanyu bari shose ne basobanura live aho nge nari nzi ko buriya namajwi yanyu urumva nk'ubu kuntu turi kuvugana sibyo nta kuntu se buriya muri studio kubitamo n'utu effect n'iki kujyo ngwe oya ngiye kubera n'ubusanzwe ngira ijwi riremere ngiye ndi recordinga gutyo vuka ntago ngiye njya kurya editinga cyangwa ngo mukiremo ama effect oya ngiye ndi recordinga gutyo kuburyo nta kirungo gicamo bone ngiye nta none se abandi batipe editing yaje kuvuga hariya live bayimeze gute kunyina ya bari munyuzamo ziko na hantu live zidakora live ahantu hose ni insazi ubwo nyine bahita bumva ko ijwi bazi ntago ari ry'abahereza bumva byanze bikunze ubwo ntago haburamo ingaruka ubwo se tukiri mu bintu by'amajwi n'ijwi rirakonta ku muntu usobanura icyo nicyo kintu cya mbere ahubwo ni ryo rya mbere icyo kintu cya mbere niyo product ndafite ijwi rya fresh birangira burike yo mu Rwanda nabo nyari ukuntu batakira ibintu fresh bisaba kubibumvisha kandi kubibumvisha utaremereyemo bahita bavuga ariko ugomba no kubaha burugashyiramo n'akantu ko kubabwita ariko muranyu ugakabyamo ugakabyamo biba biri ngombwa cyane ikindi kintu nanone ubwo turimo turagenda tuvuga no kubijyanye n'ibintu bituma umusobanuzi akundwa cyane cyangwa akaba yagira umwihariko usibye ijwi ikindi kintu nanone bavuga kuba ufite amagambo menshi ari uzi gutoranya aryoshye cyane kurusha ayandi ari naho havukuna abantu bahimba utwo duslenge n'iki n'iki ikindi akabaza byihuse icyo nacyo ni ikintu kibafasha sibyo yego icyo ni ikintu gifasha umusobanuzi kuko byanze bikunze filimi bayihuse kandi ntabwo wagenda usobanura scene imwe ngo ufate pose usobanuye indi scene ufate pose bigusaba kuba uri concentré kuri filime kandi ukawuzi neza ko ufite ubwonko bwihuse kwa niko nabivuga bavuga ikintu cyumva ugisobanura bavuga ikintu cyumva ugisobanura kugira ngo ugendane noneho ukaza kureba nk'ahantu harimo scene itagize icyo yishe itagize n'iki kijije ugateramo story abantu ka entertaining ubundi ku buryo scene iri filimi bezinzeho ijya kugarukamo wewe wamaze kugaruka nawe wavuye muri stories nawe se hari slang wazanye ku muhanda adresse y'umukire ni umukene urayiza nawe akaza ukurusha izina akakubwira ati ngahaceceka ikibazo cyawe agahita yikwiba ibyo ni ibintu bisanzwe ku buryo umuntu wabuze ni wandikisha credit ikaba yawe tubyihora abanyarwanda b'ibyo barabizi wadutemo nk'uduslang ikindi hari n'igihe duhura n'amaslang mani ku muhanda wowe ubwawe ukaba ufite confidence uvuga uti iyi slang njye ni njye wayizanye ni njye pioneer wayo ndibuka ko hari slang abantu bigeze kurwanira ngo bazaniye Kanombe kwa mama Queen mama Queen niyihera ko numva ndi kuyibagirwa ama G the Black akavuga ngo niba ngo arayibwiye melody na Rocky kuko sinikoraho rwanza ari sinikoraho hari ibintu nk'ibyo sagayo ntago nyize wowe nka slang ya uvuga uti ngenda yizi ni ngiye ihagaze nubwo wenda mushobora kuba mutabizi ariko ni nge wayizanye niyi ndabyibuka nayo ndi kumwe na Microgeni sinzi ibintu twari turi gutera story none mpita mubwiye nako mani wabonye ukuntu uriya mujama yakoze biriya bibora ashyizemo n'utumanyeri gutyo gusa jama rahita mbwira ngo ngo mani gako gasirenge karaka danje mani gutyo gahita kazamuka gutyo ariko kubera ko hari genga li based on byarangiye slenge nge kubera ntakundaga kwivuga nibwo nari nkiza mu kazi n'iki byarangiye blandi nini y'ibya bintu yabirarangira
utuntu tw'utumanyeri. Ejo bundi Rocky ku cyumweru yaratubwiye ngo Napoleon Bonaparte ngo yari azi kurwana, ngo yagiye avumbura utuntu tw'utumanyeri mu bintu by'intambara. Utuntu tw'utumanyeri. Wavuze ku bintu nyine ngo nawe ugeze kumva agasobanura ariko kukubeshya nyine ibintu bari kuvuga muri filime atari ibyo ari gusobanura. Bishobora kumugiraho ingaruka nk'umuntu usobanura ibintu nyine bitari byo muri filime? Yego. Cyane rwose kubera ko Abanyarwanda, reka kenshi ntabwo Abanyarwanda bareba filime kubera ko batazi kwisobanura ururimi. Abenshi bararwumva pe, harimo n'abaturusha. Ariko those jokes ujya kubatera baba bazikeneye. And then rero nimba uvuze ibintu akabona ntago ari byo cyangwa akumva ibyo uvuze n'ibyo bavuze ntago ari bimwe, deje umaze kumwica mu mutwe cya cyizere yari agufitiye cyavuyemo ahita avuga arabeshya. Kugera ubwo nugera no muri ya time yo kumutera joke ntago ari bwirwa yitinda ntago iri bumuze mufreshi. Yego. Ubwo twe turimo tuvuga ku bintu bituma n'umusobanuzi aba mwiza kurushaho. Ikindi kintu ubwo uragenda utubwira niba ari ukuri, ikindi kintu asabwa kubaza indimi neza, nibyo cyangwa ntago ari byo? Na muntu umenya ururimi rw'abandi ijana ku ijana. Oya, wenda ntabwo turuzi ariko byibura neza. Ugomba kuba ufite basic knowledge, ukabuzi, ufite na capacity ya hearing ihagije. Yego, kuko buriya wamaze kumva ikintu ukaba ufite basic knowledge, kukisubiramo ntabwo byakunanira cyangwa kugisobanura. Ni fresh. Ndese uba waragiye mu ishuri ndi mukaziga, uba waraziye ku muhanda, uba waraziye muri filime, hari ibyo nturasobanura wowe filime? Nabonye titire ku kiganiro Rocky yakoze ku cyumweru ngo burya nta macho y'inda, kandi nabibonye kuri channel ya The Choice. Ntabwo bishoboka. Si hano yakoze yambaye ikintu cy'ikiremba ni iki? Ubwo nta macho y'inda twere kwiruka turi. Ubwo rero wafashe iyo content yacu arayikoresha. Njewe I can bet. Ibintu ndi kukubwira ndabizi. Pika nanjye ngo checkingire. Nawe checkingire. Na betting. Ahubwo ikibazo ni uko tubettingira ubuntu. Ndafata mangayesi. Wowe ducekingire. Wowe nta kibazo by'ayo ndatsindira. Urumva mu. Ayo ndatsindira wowe urafata 25% yawe. Ahubwo. Kandi ayo uratsindira ari zero. Wowe uri timu njye wese cyangwa uri timu uriya? Ndi timu wowe. Umunsi urakira hangaye. Dukire hangaye. Wane editing ariko kandi ubona njyewe iyi match yari yarabaye. Iyi match yari yarabaye. Reka nkubwire title yanditse ku kiganiro cya Rocky. Reka nkubwire title yanditse ku kiganiro cya Rocky. Iravuga ngo Kadafi yakije umuriro. Hari ubwo ubona ndi kuhareba. Kuri Bruce Melody. Uri kumva? Ngiye gucekinga neza. Waruriwe. Umufungo wawe warugenze. Ahubwo ubwo ni abantu baba bagafashe nyiraga content bakavuga batereka natwe tukabyaza umusaruro. Tugira utuntu twikora. Wowe wari wasobanura filime y'igihinde? Yego. Nka data twese. Noneho njyewe hano navuye hano ni we yanatangiye nigisha ikinyarwanda. Umusa reka twicare twiga igihinde. Ntabwo nakubwiye ko nzi igihinde. Nabwiye ngo wari wasobanura filime y'igihinde. Yego. None se wasobanura ikintu utazi? Ntabwo nakugutoza bro, nabyamarira iki? Wagisobanura. Kuko akenshi filime y'igihinde isohokana na subtitles z'icyongereza. Kandi icyongereza ndakizi. Idafite subtitle ntabwo wayisobanura. Ntabwo nayisobanura. Njye naba ngiye kubeshya Abanyarwanda kandi. Ndi umugabo ntakina amaye. Izina ry'Imana. Ko nta busobanuzi wajya uravuga ko azi igihindera. Uyu ubwo arakizi. Wasanga akizi uzamutumira umubaza ariko njye mu bo tuziranye. Njye mu bo tuziranye. Mu bo tuziranye ntawe nzi ukizi. Ubwo ukizi wenda uzamufatishe nanjye nicare nige. Subtitles shanda yaga nzireba filime zigende zidafite subtitles bakazisobanura koko. Ko ndavuze ngo ibi nibe kandi ukabona ari byo shara hano yaga naye aho kandi muri ngo koko ntashize mutuma ni eri ene se pikera ntago nta muntu wabaga mufite nko ku ishuri akababwira filime kandi kera y'icyongereza kandi akaza kandi akaza babwira n'ibintu abantu baganira n'amagambo azamuka akayakubwira walaye n'ibintu baganire kandi akabikubwira ariko yakoze reka mbabwira ikintu kimwe nanjye cyambayeho buriya njyewe uri kumva ntago nize icyongereza nicyo namenye nakimenye nkuze pe natangiye kujya ahantu nyine muri community bavuga icyongereza ngeze nko muri kaminuza
ariko ntago byambuzaga gusobanurira abapeti indirimbo z'icyongereza da ko numva se wantanze muri kariyera aho byambuzaga kubatamo kabisa ngamubwira ntawo yaririmbye ko numva ntanze muri kariyeri kariyeri yo kubeshya se yo gusobanura wewe warababeshya da n'ese nabagapfinde yabafatiragaho turuhuko urumva narebaga video nakuba ari ibintu muravuze nkagenekereza ashaka kuvuga bitwariraga hamwe ugashyira mu rutumanye abahungu none ko nta internet ngo barajya kureba remix bamakanye nabo kandi icyongereza cyabo ko nabwo niyo bajya kubakira ese bupi usanze harimo nk'umusani nka bya bintu twaganiraga gusa uyu munsi iyo bakubonye baba bakwizeye ko internet yaje kuboneka ubu areme nasoma mani oya wababitsemo icyizere kibaho ubu nama ari imyaka 10 ningahe mbesha kugitangaza amakuru oya hari ukuntu umuntu ibyo bamwubutse nk'ubu ngiye hari umujama mbanze wakize ariko the way muzi nabyita ngo ikize ari umubwa mu buzima bwe tu ubona afite characters zitazamwemera kuba umuntu w'umugabo nubiyo duhuye mba numva ko ntabwo ubyizeye ubu bataracyaje ati duhure bigende gutya na gutya nk'uhideri ni cyanda ibyo wakoreye ubushize si byibuka ntabwo nyine muri ya gahunda yacu yo kwiyigisha ikinyarwanda reka duhite tuzanamo umugani iyo amubonye buri gihe akoresha hari umugani uvuga ngo akaba icwende nikoga niyo koze ntigacya ntigacya niyo gakeye ntigashira umunuko niyo kawushize aho niho nshaka umuntu wuzuza nkamuha amafaranga muri imwe n'indi ritara akitwa icwende aho ngaho niho nshaka umuntu umpa amafaranga akaba icwende ntikoga niyo koze ntigacya niyo gakeye ntigashira umunuko niyo kawushize aha ntago mbirimo menye ikinyarwanda hamwe na The True Islam wari uzi ko imenye ikinyarwanda bimenye ayo magorane yawe ko numva bikomeye ntago byoroshye nawe ushyizemo utumanyeri mba arimo n'abatamo utuntu tw'utumanyeri hari umuntu utwandikiye witwa Uwase yize ngo arabishoboye aravuze ati bwira gahe zanjye nkunda gasobanuye nk'uko numva bogeza umupira n'abantu bafite icyo bashaka kubaza gaheza ariko comment ziri negative ni mukazi usumye mwamwica kariyeri y'abantu ari abantu wa mugani wa Sky tuba bashaka kwicaza abandi ariko ni fresh man ngira ngo bano bantu bari negative bakubwira by'inshuti zawe zitakubwira yego ndabizi I was joking uri kumva uri baravuze ati niyo kawushize ntibakagaburiramo umukwe yagikoze se kandi abantu bagisubiza ariko ubwo nibyo nawe ukuntu pita arebye nicyo ukuntu ndebye nawe usomye facial explanation zawe ubwo turaza kureba uyu nguyu we aravuze ati niyo kawushize ntikaribwa ubundi se agacwende karibwa rya ubundi icwende ntago riribwa ubwo turaza kubanza kwibaza ubuze ko wari kugafata nk'agasamuzuri tubaze twibaze ngo icwende ni iki uri kumva niyo kawushize biba ari iby'akanya gato ko mu Rwanda barakaye mu bayo ngo umuntu ari hafi uzi ko abanyarwanda barakaye biba biri tampo rero uyu nguyu yateye wanagaheza mukundira ko azi gusobanura bikagera no mu bwoko bw'amamodoka sobanura n'ubwoko bw'imodoka ariko hari ukuntu iyo uri muvi uba concentrated wenda wacamo nk'imodoka uzi details zayo ugahita pointing aho ugakomeza ukavuga uti kariya ni ka BMW ni aka X5 urumva kasohotse gafite power hose ingana gutya ukabicaza abakiga ngo yavuze ngo niyo kawushize sinzi bikurikira banazi twicarana hano barakaye urumva uyu nguyu ati niyo kawushize shani kavamo agahuyu
ati nye ndi prince kayonza ati uruma hari umugani yaduciriye uvuga ngo ibuye rimene ku rwondo rugisukuma ndahise yumirwa uyu nguyu ati ntikaryoshye inzoga niyo gashize umuntu kubwo ntikaryoshye inzoga icwende ni ikipita icwende se bari nyweramo oya icwende si kakabolo bashyiramo amavuta y'inka komeza wige urumva uyu nguyu ati niyo kawushize ntikisiga niyo kisize ntikinogereza niyo kinogereje ntigashira umwera ahubwo mbise nkimenya ntabwo gashiraho amavuta kandi baba bakogeje karakeye ushobora gucya ariko amavuta ntashireho none se ubwo kaba gakeye ubuhanaguye hano ivumbi ntirishireho kaba hakeye kandi abantu barimo gusubiza ibintu byinshi ariko turaza gukomeza kugenda tubigarukaho ingwate ati hari opita ndabafana gaheza ariko ntagende ataduhaye sho nibura amasegonda abiri asobanureho gato thank you ni imurani ku muyombo gahe wose ushobora gukora akapera yo gusufuka cyangwa freestyle yo gusobanura ibyo bintu uko bigoranye ntabwo byashoboka gusa ntabwo ndi gusobanura iki bishoboka bisaba kukwereka ka movie unyeretsa ka ntabwo umuvugira muri phone yawe ari kugura na streaming kuri TV nabo bayireba wewe icyo bashaka kumva ese ndasobanura ibintu batareba ariko se ko movie yari ziba zinahari mu cyumba cyacu izi filime baba bafite ahubwo wowe ushatse wanasaba iyo ushaka izi filime baba bafite biragusaba no kumva ijwi musaza araduta mu mana hari hasi niba ari bugashyiremo kakumvikana ubwazi uri bubyereka abanyarwanda birajyaho cyangwa akoresha sisiteme yawe imwe utitaye kuri lyrics cyangwa ukoresha sisiteme yanjye ntitaye ku cyo bivuze uhita ubasobanurira icyo bakeneye ko ari ukumva ijwi ryawe ariko twebwe hariya filime irahari wikwita kuri komenti y'umuntu umwe komeza neza ariko nanjye numvise ari ngombwa nka freestyle byagorana ariko kandi batwayerekana hariya movie ndasobanura mu by'isegonda rimwe abiri wamenya se ubwo mvuze iki nkubeshye n'ubundi nturi bubisubize oya ntari mu kenshi tugambiriye se kuvuga ko uvugisha ukuri cyangwa ubeshye pita oya ariko ni ukumva ijwi rye ijambo ni ndabihakanye dushaka ka ngo ijambo ni ndabihakanye nta performance y'ubuntu nakareka kwinjira nangahe mu gasobanuye twishyure bishyura mbere pita biragora ni ibintu bisanzwe nyine ariko urajya umenera amabanga y'akazi mu kazi kacu twubaha abatumirwa hano ni uburenganzira bwawe umena amabanga y'akazi noneho nkayamena live kuri TV kuri TV oya wagira ngo za effect tuzishake tuzibureshe ushaka kubibona wese ni invited kabisa ajya agera ahantu dukorera live wowe ninde wakwinspayaringe mu kazi kawe ko gusobanura njyewe nta muntu wigeze nk'inspiringa kubera ko n'ubundi bose nabasabye sapoti barandengeza ngera aho harimo n'ishaza ndavuga I'm gonna do that for myself ariko tujya tugira ikibazo njyenge ngira ikibazo cy'abantu bansaba sapoti nabo batazi sapoti bashaka abo bantu nabo babo ariko umuntu amuvagara ngo njyewe ngo nkoherereje igihangano cyanjye cyari cyo cyose si ngombwa indirimbo gusa cya filime n'ibindi n'ibindi hari n'aba bashushanya ngo urebe ko hari ikintu wamfasha nawe ntahagaze icyo aba ashaka ntago aba akubwiye icyo umufasha ntavuze ati ngewe ikintu mbura wenda nta mafaranga yo gukorera indirimbo videwo cyangwa kirikodinze nabi nkeneye umuntu ujyana muri studio nziza cyangwa nkeneye poromosiyo yacyo nshaka abanyarwanda bakibona cyangwa nshakira umumaneja nkamubaza se urashaka ati wowe genda ubanza ucyumva ati wowe wumva ikintu icyo ari cyo cyose wamfasha umuntu ntabwo nawe abaza ikintu ari gushaka niyo mpamvu kumufasha byanagorana ubona wowe sapoti wasabaga yabaga ari iyihe njyewe nibwo nari ngisoza kwiga nta materiyeri nari mfite ibikoresho yego ndabyuka nabagaye umwe mu basobanuzi bari bameze neza icyo gihe avuga se nta kuntu wareka naza gusobanura muri studio yawe
nkabanza nkitoza nkagwa n'amafaranga ntabwo njye nasabaga help gutyo gusa tu kuko nari mbizi kumwanyura kurwa kandi abasobanuzi n'abantu nubahaga cyane numvaga ko ataratuminite yiwe bifite valeri mu buryo bw'amafaranga make nari mbashije kubona nyasubije umukecuru cyangwa umusaza arambwira ngo nago yagerageye yashatse kumva ko twabiganiraho arambwira ngo studio yanjye biri bizi kuva ku wa mbere kugera mu cyumweru ntago nabimurenganyirije kuko n'ubundi kugira ngo umuntu agufashe ntago ari inshingano ze njye icyo nakoze nafashe ya make nari mfite ntangirira ku buntu buraho bwa fake ariko izo ngo hari nka ryari 2022 yego katuri umusobanuzi wari ugezweho muri undi twahereye ngo akimuhana kazi burize direct wese awukoresha yahise yishaka bibisubizo direct umusaza yahise yishaka bibisubizo kabisa umusobanuzi wari ugezweho muri 2020 n'indera ko hari hagezweho benshi ni babiri gusa nawe wikabye hariho benshi yanga ntiyaragisobanura siroki na junior na pike kese yaragizweho bendaga kumwica muri interview 2020 se yaragizweho arameze neza pike pike yarasobanuraga ubwo rero ni ubwo pike niwe ushatse kuvuga kuko niwe bavuga ngo nabo yafasha abantu eh byashobora ariko se ubwo urumva murenganya niba se ntabwo namurenganya studio yabaga iri busy nashatse uburyo mboni yanjye impamvu nje nari nje nta notion na nkeya nari mbifiteho icyo nari nifitemo ni ukumva ko nashobora gusohora ese muri studio ubwo ibigizwe ni iki nabyo muri tujya tunabisobanura nange ubona icyo nashaka kumenya imashini studio yagasobanuye ubundi ubwo ibigizwe ni iki ko wasafi nta bikoresho bibamo oya wasafi nta bikoresho bibamo wasafi records cyangwa wasafi fm cyangwa wasafi records nta bikoresho bagira oya ehehe tubwire ntago nakubeshye kubera yuko njye ikintu ntekereza reka kugira ukuntu bitekereza uragenda umfasha mbanumva ukeneye kugira ahantu ukinira filimu ukayibona ukabona kuyireba warangiza ukagira ahantu ufatira amajwi yawe yego sibyo ubwo mikrofone n'uburyo bwo kurikodinga kurikodinga ushobora gukoresha Adobe Audition ukayishyira ntabwo byakunda ibyo bintu ntabwo wazabisinkroniza ngo bihure wapi Adobe ntabwo wayisobanura hari izindi software zabigenewe nyine ku buryo iri coding la sound rimwe na video gahita ibimashinga ifata sound na video icyarimwe ikabimashinga kandi igafata sound yawe ikafata na sound ya film ku buryo nunatera na back cyangwa pause na byiri bubiri coding kandi ukaba uri kubivugiramo yigahagarara ubwika recording sound gusa video yahagaza ni software sili related na recording ya movie ni izi software ariko njengira ngo ikibazo ntago ari software nuko wenda bishobora kuba ari bishya nubundi ibyo ni kukubwira bya Adobe Audition uri kumva wowe nyine wabishyize muri career wazamuye line ebyiri line y'ijwi rya filime n'ijwi rya mikoro ntiyabifatira icyarimwe se ahantu byagoranira synchronizing ibintu narabigerageje nabyo nkiza biragoranye nyine byumve ko bigoranye gusa biragoranye kuri lewe synchronizing biragoye ubuse reka nkubwire hari igihe ufata pause kuri video audio ugakomeza ukarikodinga nimba ari story ugiye gusobanurira abantu wowe ukaba uri kuvuga nyine ariko sound ya movie ntabwo ibivuga sound ya movie ntabwo iri kuvuga urumva ko nyine biba byahagararanye na video none reka kandi wowe ukiri kuvuga iri kukurikodinga kandi nkubwira ko ari line ebyiri ugira ushyiraho line ya mikoro kwayo na line ya filimu hanyuma output yawe yo muri audition ikaza kuza ifite isaha n'igice kandi filimu ubwayo ifite isaha n'iminota 24 kuko wigeze gufata pause uri kurikodinga wowe ako kantu rero uvuze ni ingenzi noneho muri Adobe uzi ukuntu babigenza bakora ikintu bita mix down muri Adobe Audition urumva buri jwi uba wemerewe kugenda uritereka kuri buri video ushaka ibyo bintu urumva wazarangiza filime gute iyo filime bwo yazasohoka mu mezi angahe wameze nk'umuntu uri gukora sound ya filime waba ugiye gukora sound ya filime ubundi bushyashya nyine okay ubwo bwo rero ibyo bintu tuvuze nibyo ariko hari software kabuhariwe nicyo tubuzemo ibyo nabyo birashoboka kuko hari kirako oya tubireke biragoranye twe kujya mu bihe bya kera kandi tekinoloji yaraje sibyo ubwo nuko wabaga ikintu mu byo mvuze kiburamo ni software yabugenewe ntabwo ushyizemo sound card ntushyizemo amasound card ariko birimo hari ibintu byinshi udashyizemo sound card sirimo
SoundCloud irimo muri uko nose wazije micro na audition umva se hagatatu arimo SoundCloud irimo mixer ntago ishyizemo mixer kugira ngo sound ushaka nyine ubashe kwamplifyinga sibyo ko nayo mvuze iyo mvuze line ebyiri urumva ariko nayo irimo nuko nyine ndatabivuze muri detail ariko nayo irimo ntago mba mbizi ibyo bintu ntago ibintu byo gucomeka ibyuma z'umutwanje okay na Wasafi record ntabyumvigira ariko agutayemo kakantu kabo ko gukabya ubundi wavuga niyo utabivuga ntabwo wari kubura umusobanuzi gaheze abadiveriseri yahungabanye ifo aranamwica ahubwo ni nk'iyihe slang cyangwa se ahantu wakabije muri filime ukavuga ati cyakoze abagenda bapfunyikira cyakoze icyo kibazo uzi ko nagishaka nta na rimwe ndabapfunyikira wowe ukavuga ati se ni kubapfunyikira kubatwika ukavuga ati ndabishe ko nkoze muvi nziza cyangwa ko bigenze bite nyine hari ikintu ushobora gukabya hari nk'agace wa rekodinze wowe urasobanura ukavuga ati cyakoze ahangamba atayemo ntago naba mbyibuka kabisa kubera ko nkora muvi nyinshi mbikora henshi ntago naba mbyibuka ubundi iyo ufite mikoro uri kuri kurikodinga muvi nibwo n'amagambo yo kuvuga uyabona nawe utari kuri mikoro n'igihe no mu bantu muri kugenda gutya batanu byumvisha ko ari wowe ukora ibyo bintu kuko bakuzi kuri mikoro baba bwanutse ufite utugambo turagurika nk'injugu ariko wagera muri kubwika bakuntu uracecetse uri karume uri timide nyine byo iyo ufashe mikoro ni nk'ikiyobyabwenge kwa ariko buriya abantu basobanura nabo bagira nka filime akunda nk'uko twavuga ngo mudije ashobora gukunda izi ndirimbo izi abantu basobanura kabisa nk'ubu hari filime twese tuba dutegereje tuvuga tuti filime iyi niba zayi premiering muri sale igihe iki n'iki tubazatanga copyright kuri twebwe igihe iki n'iki niyo muvuka wiyizi nyine ni nk'ari box office yacu ukavuga uti igihe iki n'iki tariki n'iyi iyi filime izasohoka ukagura subscription yayo ku buryo iza uhita uyibona urugero nk'iyo ukunda ubu ngubu muri iyi minsi ni iyihe wowe njyewe muri iyi minsi ndi kureba seri bita Snowfall niyo ndi kureba ku giti cyanjye ntabwo ndi kuyikora njye ndi kuyireba Snowfall ureba nka episode zingahe ku munsi byibura kubera ko ari akazi kanjye kuko iyo ndi kuyireba ndeba nka episode nk'eshatu ubundi nkaba nsirikira mu zindi muvi ndeba mu muvi mashyashya yasohotse ndeba coming soon ndeba filime z'imyaka ziri top rated mu myaka yashize ziri featured amaseri y'ibihe byose nibyo mba nibereye kuba ko igihe kinini cyawe ukimara mu rugo ngiye nkimara mu rugo igihe kinini cyane nkimara mu rugo kabisa ku buryo nshobora kumara nk'icyumweru nkasohoka nko muri weekend gusa ndaba nibereye mu rugo roki nange yigeze kumbwira ngo ashobora kumara ukwezi adasohotse mu rugo ibyo bintu byashoboka kabisa igihe kinini wamaze udasohotse mu rugo we ni ikihe ngiye igihe kinini namaze ntasohotse mu rugo ni icyumweru n'iminsi ine ariyo wowe wamaze ikingana iki bure udasohotse mu rugo muri kovide naragenze ubusa wowe waragendaga atari kovide ubuzima busanzwe aho gati ngewe niriwe mu rugo igihe namaze icyumweru n'iminsi ine nabimaze mu gipangu ntasohotse ntagiye hanze mfite interineti mfite umuriro mfite imashini mfite telefone ngewe birakunda rwose birakunda ngewe nazageraho urukumva nageraho nkavuga nti wenda n'akazi ubanza na tv barayimuye nagira ubwoba nkavuga reka njye kubera ko abasaza bagira ngewe akenshi akazi gakorera mu rugo deals zanjye aba ari kuri fone ubwo urumva n'ubundi kujya imihanda impamagara gake streets are calling izo koro zitaba gake cyane zitaba gake se buriya gahita sari budutema nk'udufilime nka dutanu umuntu yareba nyine ari nacyo tunasoreza aho natu recommending nk'utumuvi abantu bakwiye kujya gushaka bibaye na byiza wavuga mu twumaze iminsi usobanuye umuntu yajya kuri website yawe akatubonaho reka mbanze mba recommendinge nk'ebyiri zidasobanuye mbone kubabwira izindi zisobanuye nka filime zidasobanuye hari muvi yitwa Dune ni filime nziza kabisa kabiri yarasohotse ejo bundi ndetse inasohokana n'indi filime bita Rebel Moon zarasohokanye izo ni filime nziza cyane kandi ni filime ziri highlighted IMDb Rotten Tomato hose zimeze neza waguyemo Rotten Tomato ni website
Rotten Tomato ni movie. Ni nka ranking site. Yo ranking a filime mu rwego zasohotse mu kavuga ati iyi ni highlighted muri action iyi highlighted muri adventure gutyo. Kakwereka urwego iriho n'igisate yibanze mu cyane kuri. Yego. Ibindi. Niho ba ratinga movie akenshi bajya guheraho bazihemba. Okay. Bitu muganize twasoje. Umugani arashaka kudukubitira mu marido ikiganiro se ko gikomeza kandi initiative excellence yadusabye twayumvishe ngo muramwishyuza ariko kugira ngo mwigishe ikinyarwanda ayo mufungo yemeye ko azawushyiramo ariko niyo mpamvu twe twatangiye akazi ahubwo itari icyo umuntu ushinzwe mu proforma hano ayuzuza depose muri village ariko hari abaribwirizanya ngo bazaduhamagara tujye gufata yacu ntago ntago ari ngombwa ko kandi twe ntago tuzasaba umubare runaka bitewe na budget zabihari azaduhaye ntago turingaye aribo turi ku itariki zingahera 18 umuntu yakwishyuza nk'igihembwe kirangiye amezi atatu cyane ku kwezi igihembwe kirangiye amezi atatu cyangwa ku kwezi erega bishyura mbere yo kujya ngo bana bavuga ko bazishyura oya kandi yarabivuze ko azashyamo amafaranga oya ntago His Excellency kina vuze yego amugufi ko abyibagiwe se bashaje bavuga ko kazi twipanze kadahari twipanze akazi yakadupanze dore ikiganiro cyajaga na hano nubwo nda nindi mu ngenda ariko narayumvishije yako kazi ni fresh yaravuze ngo biragoranye cyane kunyumvisha ukuntu kugira ngo mwigishe ikinyarwanda nabyo nzabiba oya kumuya umuntu akivuge yavuze kugira umuntu akivuge na abanyamakuru ngo bari mu bantu ba mbere bakica ntago nabishyura ngo bakivuge ariko kugira ngo bakigishe umuntu yabishyiramo amafaranga yongeye avuga ati imba yabivuze ubwo barayabaha ye cyane hari twatangiye akazi umunsi ku itariki 18 nange nana yabari ahubwo mufashe uza abantu maze guhugura muri iki kigani impact mbonye umunsi umwe na message muzi printing ahubwo nzazishyire kuri facture impact message ujye uyibarira impumbi ari amadorari ari nk'umugani twakosoye wowe wibuke yi hari n'umugani twakosoye hari niwe wazanye igisakuzo tumubwira ko atazi kubitandukanya uruziko utadutayimo sena twa cyangwa niba bavuga ntibavuga kuri visa yanjye mwaje kureba ari hola movie nakoze ejo bundi yitwa Slacks ni hola movie nziza cyane ukuntu iteye ubwoba iteye ubwoba ni hola movie n'igihinde ni nakoze kwa kabiri nari nagikoze live nacyo nahise gishyira hanze kirari ku isoko cya Heretic cya Tiger Shroff na Akshay Kumar yigihinde kiri na trending muri filime cyashya ziri gucuruza muri Bollywood cyangwa icyo umuntu yagishaka akakireba ni byiza ko umuntu akireba ari wenyine cyangwa amukireba ibyo nka babiri nibyo usanga na action nta bya danger birimo wanakireba uri wenyine ubwo bakubise nk'ikintu nta romance irimo kikagutera ubwo ugakubita nk'umutwe ku rukuta rinda wagukandi n'umuntu icyo gipfunsi cyagusohotse muri screen hari ibintu bitera ubwo bari babwiye ngo filime ngo ziteye ubwo hari ikintu zifasha ba DJ mu aho rase buriya se siko nazubaye se bre nta kintu ngo zifasha filime ziteye ubwo Nje ndabizi nanjye mu makuru ndayafite hari abajya banyandikira bambwiye ati byagenze gutya no gutya bitunguranye kubera kumbe nabwo twemagwanje ikintu kiza nuko ngiye najya ndeba filime cyakoze nakubeshye bro nawe si urashaka kugira nyine nawe bitunguranye kandi wibaza ukuntu namara isani igice n'icyahantu hamwe ntabwo ibyo bintu njya mbyimajina usibye wenda ikiganiro kibinkora kuko ari akazi uzi ko niyo ndi gucuranga ndi kuri stage ntabwo isari uruzenguruka ndabizi ntabwo nshobora kuba ndi ahantu hamwe kabisa njyewe ubungubu ndi mpise mpindura gahunda ya filime nzajya ndeba ese urabuzwa n'icyo kuko ufite abo muzireba ahubwo harya gapite muririre kufite umwanya n'abantu reka dusoreze hagaheza niye message waha abantu bari badukurikiranye ubundi tukureka dukomeze n'izindi gahunda message nahereza abantu bari bakurikiranye iki kiganiro mwige kwakira impano nshyashya kwa
hasona nyuzemo ne azagira byibura n'unduzi nyoramo kubera ko ndabiza abanyarwanda bakeneye filime nyinshi nge ndi kuvuga kuri sector mbamo bakeneye filime nyinshi irababaza cyane kubona umuntu yikubira agashaka kwikubira isoko agashaka kurya ibiceri wenyine kandi abanyarwanda miliyoni 16 ntago bazareba umusobanuzi umwe ngo bikunde nta nubwo bazareba babiri isoko riragutse kabisa n'abana bashaka kwinjira muri kariyeri nabo baze ntarebe ufite wadi umusobanuzi mwiza yego njewe unda nurugero ngiye kuguha uramutse ufite awadi umusobanuzi mwiza ukabona ugomba guhitamo hagati ya Rocky na Junior yite wayihande nayihereza Rocky kubera ko bakakanya Junior amazi iminsi asa nkuhugiye kuri projet z'umusani wiwe ntago ari gusobanura bakakanya kubera ko mpitishijemo hagati yabo bombi yabo babiri gusa nayihereza Rocky kuko byura bari gukora dan uko Junior akora wowe wumva yaba ari kuburamo ninde hari kuburamo benshi hari kuburamo ba Savimbi hari kuburamo ba Sankara nanjye ntago ngiyemo kandi nanjye mangomba bose mwese bose bose bagiyemo utarimo ninde wayitwara bose bagiyemo ntarimo ngiye ubakakanya na ya Sankara kuko niwe uri gukora eh Rocky amazi iminsi asa nk'uko none rero hari ibintu witiranya uri kumva umuntu ashobora uri kumva kwenga inzoga nyinshi z'imitobororo uri kumva unda kenga imwe iryoshye umutsama ubwo ngubu ndi ni umutsama umwenzi waba uri umwenzi mwiza yenge nsobanura Philippe ngo nzi kuzilete nka nkavuga iyi filimu uyu muntu yayikoze gutya wenda nuko wenda nka Sankara amaze igihe yaravuye mu kazi gutera comeback bikaba biri kumugora ariko njyewe nk'umuntu ubizi nge nzi neza ko ari gukora kandi ibintu ari gukora biri qualifié nari bya fresh yego aho ni sawa cyane tugusezera rero nihe ndirimbo ukunda wumva twagushiriramo ikaguherekeza ubu ngo undi ndirimbo ya Kenny Sol bita Hasoni Hasoni Has kumunigayi guhasoringa byegereje umutima guhasoringa byegereje umutima kabisa reka twiguture rero ubwo ngubwo n'abandi bantu badukurikiranye mu kanya dufite undi mutumirwa ntimuge kure ya televiziyo yanyu turakomezanye ni The Choice Live yakoze cyane gaheza ubwo musure website ye agasobanureplus.com ubundi mukomeze kureba filime ze mujye mwitabira n'ibyo bitaramo nyine aba yateguye bless turagaruka mu kanya asiko turi na Zoom The Choice Live.